Nshuti mukundwa ukurikira urubuga rw'ibyiringiro by'umugisha ndagusuje. Ubuntu n'amahoro biva ku Mana Data wa twese no ku Mwami wanjye Yesu Kristo bibane nawe. Mu mwanya y'ingingo y'umunsi y'ibyigisho bya Bibiliya. Tugeze ku ngingo yo kwa gatanu. Uyu munsi ni kwa gatanu tariki 5 Werurwe. Akaba ari ingingo isoza y'icyumweru. Ingingo y'uyu munsi kabivuga ngo amategeko y'abantu. Sayo mategeko y'abantu nayahe? Ayo mategeko kuki yitwa ay'abantu byatewe n'iki? Nibyo tugiye kureba mu kanya rero. Reka ngusabe mbere yuko tuyinjiramo tubanze dufata kanya maze twambaza Imana. Uhoraho Mana yacu, Mana ikomeye, turagushimiye cyane kubw'uyu mwanya mwiza tugejejemo. Tugushimiye uburinzi bwawe bwatubayeho, tugushimiye imigisha yawe n'ibyiza byose uhora udukorera. Muri aka kanya turagusaba kugira ngo tubabarire ibicumuro byacu, kandi Mana nziza uzubane natwe twigana iki cyigisho, dusobanurire iby'aya mategeko y'abantu, tumenye uburyo dukwiriye kuyafata n'ibyo dusabwa. Tubisabye mu izina rya Yesu, amen. Turi ku rubuga rw'ibyiringiro by'umugisha, turi mu mwanya w'ingingo y'umunsi y'ibyigisho bya Bibiliya. Icyo turi kuganiraho ni amategeko y'abantu. Turasoma mu Bakolosayi igice cya 2 murongo wa 20 kugeza 23 niho baduhaye gusoma. Kumve icyo Bibiliya itubwira. Nuko rero niba mwarapfanye na Kristo, mukaba mwarapfuye ku migenzereze ya mbere y'iby'isi, ni iki gituma mwemera kuyoboka amategeko y'imihango aho mukiri ab'isi? Ngo ntugafateho, ntugasogongereho, ntugakoreho, kandi ibyo byose biba biheze iyo biriwe, mugakurikiza amategeko n'inyigisho by'abantu. Reka tube turekeye ahangaha, niho badusabye gusoma kugeza kuvuga ku murongo wa 22. Ni mu buhe buryo usobanukiwe? Ariko turasoma kugeza ku murongo wa 23. Reka naho tusome. Ni koko ibyo bisa naho ari iby'ubwenge, kugira ngo abantu bihimbire uburyo bwo gusenga, bigire nk'abicisha bugufi, bigomwe iby'umubiri, nyamara nta mumaro bigira na hato no kurwanya irari ry'umubiri. Ngo ni mu buhe buryo usobanukiye impanuro za Pawulo zerekeranye n'izindi ngingo zavuzweho muri iki gice? Aha rero twabonye ejo yuko Pawulo yari afitanye ikibazo n'abigisha b'ibinyoma bari baradutse mu itorero ry'Ikolosi, bagenda bababuza ibintu byinshi cyane. Batangiye bavuga, ejo twabonye aho babuzanyaga ibyo kurya n'ibyo kunywa, bafite ibyo babuzanya, imboneko z'ukwezi, amasabato n'iminsi mikuru ya Kiyuda yose, bashaka ko abakristo b'itorero ry'Ikolosi bazajya babyubahiriza nk'uko abayuda babyubahirizaga. Aha rero tubonye yuko hari ibindi bintu nanone Pawulo ari kubabwira byari ikibazo hariya. Arababwira ati, nuko rero niba mwarapfanye na Kristo, mukaba mwarapfuye mu migenzereze ya mbere y'iby'isi. Bapfanye na Kristo se gute? Ahangaha bapfanye na Kristo, bapfuye ku migenzereze ya mbere y'iby'isi. Ahangaha Pawulo yari arimo aganisha ku myumvire y'abigisha b'ibinyoma bari hariya, bahari ab'i Filipi. Mu buryo rusange, iriya migenzereze y'ab'isi yavugwaga hariya ishobora kumvikana mu by'ukuri nk'ibintu nk'aho bega ibintu isi yubakiyeho, cyangwa se ubuzima bw'isi bushingiyeho. Ni ukuvuga ngo igishushanyo cyabwo nibwo bivugwa ahangaha. Aravuga ngo mwapfuye ku migenzereze ya mbere y'iby'isi. Iyi migenzereze y'iby'isi iri kuvugwa mbega mu by'ukuri nk'ishingiro ry'isi. Ahangaha mu by'ukuri iby'isi bikaba bihabanye n'iby'ijuru, nicyo Pawulo yashatse kwerekana. Ni ukuvuga ngo umuntu abaho ku by'isi, akabaho mu nzira mu by'ukuri isi, nubaho mu buryo isi ishaka, n'imyumvire y'isi ishaka, cyangwa se akurikije imyumvire y'isi, uwo nguwo rero mu by'ukuri aba apfuye ku by'Imana. Kubw'ibyo rero
ibi ngibi rero bikaba ari byo Pawulo yababwiraga, umuntu wapfanye na Kristo akaba rero abaho akurikije amahame y'ubwami bw'ijuru, uwo nguwo aba yarateye umugongo by'iteka ryose iby'isi, iby'ishingiro ry'iby'isi, cyangwa se imigenzereze ya mbere, cyangwa se iby'isi yari ishingiyeho bwa mbere. uwo nguwo aba yarabiteye umugongo by'iteka ryose, akaba abaho mbega mu Mana, akabaho akurikije amahame y'iby'Imana. avuga ati, arakomeza ababwira ati ni iki rwose gituma mwemera kuyoboka amategeko y'imihango aho mukira ab'isi? ayo mategeko y'umuhango yari arimo avuga ni ayahe? ni amategeko y'Abisiraheli bakomezaga. myumvire inyigisho zipfuye z'ikorosi zari zikubiye mu by'ukuri mu myumvire ya Kiyuda, kandi mu by'ukuri isa naho ari iya gipagani. aha ngaha rero Pawulo yari arimo ababwira ati, ubu noneho rero ntabwo mukiri ngombwa, cyangwa ntabwo bikiri ngombwa yuko mukurikiza ayo mategeko, kuko ntabwo mukiyagenderaho rwose, byararangiye. tumwumvise ko bababwiye ngo ntugakoreho, ntugafateho, ntugasogongereho, ibyo byose, kandi ibyo bikaba mu by'ukuri biheze iyo biriwe. iki ni cyo yashakaga kuvuga se. hari abajya bitwaza iri somo nanone bavuga bati, hari abavuga ngo ntimugakoreho, bakabiganisha ku nzoga, ko ari bivuga ngo hari abantu babuza ngo ntugakore ku nzoga kandi ngo nta kitwaye. ese yashakaga kuvuga iki? aha ngaha amategeko ya Mose yari yuzuyemo ibintu byinshi cyane bibujijwe gukorwaho, nko gukora ku mubembe, gukora ku bintu bihumanye cyangwa se byanduye, gukora ku ntumbi n'ibindi byinshi cyane nk'ibyo ngibyo. isomo rero ryigishwaga n'ibi bintu ni uko kubuzanya gukora ku bintu, ni uko umuntu uyoboke w'Imana w'ukuri yagombaga gukora ku buryo ahora yera, atunganye, akirinda ibintu byose byamwanduza, yaba kumwanduza mu bitekerezo no ku buryo bw'umubiri. agahora rero mu by'ukuri akabasha guhimbaza Imana. abigisha b'ibinyoma rero bo ku gihe cya Pawulo cyangwa se b'Abayuda bari barongeyeho n'ibindi byinshi cyane, n'urutonde rw'ibintu byinshi cyane ngo byari bibujijwe. Pawulo rero ati nanone ati ngo ntugasogongereho, ngo ntimugasogongereho. aha rero niho abantu bahita bahera bavuga bati, abantu birirwa bavuga ngo ntimugasogongere ku nzoga, kuki babibuzanya? aha rero Pawulo mu by'ukuri yari arimo akomoza ku bintu by'imirire bitandukanye cyane byabaga biriho ku gihe cye. aha ngaha nk'urugero, Pawulo ntabwo yari arimo akuraho yuko gukoresha ibiribwa bihumanye abivanyeho. ntabwo yari arimo avuga ko umuntu adakwiriye ntabwo yari arimo avanaho amabwiriza abuzanya kunywa inzoga cyangwa se abuzanya kurya ibiryo byanduye nk'ingurube. ntabwo ari cyo yari arimo akora. ahubwo abigisha b'ibinyoma b'ikorosi bashishikarizaga abantu mu by'ukuri kureka n'ibintu bitakabujijwe, bitari ikibazo. nicyo bakoraga mu by'ukuri, bakongeraho ibintu byinshi cyane bikabije n'Imana itigeze ibasaba cyangwa se itigeze ibabuza. nuko rero Pawulo ati, baravuga ngo ntimugasogongereho, ngo ntugakoreho, kandi ibyo byose mu by'ukuri biba biheze iyo biriwe. ijambo ry'ikigiri cyavuze ngo ntugakoreho, verbe cyangwa se inshinga yakoreshejwe aha ngaha mu by'ukuri iraganisha ku kintu ni nko gufata ikintu mu ntoki, nicyo bishaka kuvuga. aha rero abasobanuzi ba Bibiliya mu by'ukuri barerekana yuko abigisha b'ibinyoma b'ikorosi bashishikarizaga Abakristo mu by'ukuri, bamwe muri bo bari bafite inkomoko ya Kiyuda, abandi mu by'ukuri ari abanyamahanga. babashishikarizaga rero gukora imigenzo ya Kiyuda no
kugendera mu muco wa kiyuda, ariko kandi nanone bakongeraho na zimwe mu nyigisho zari ziriho z'abacurabwenge zo muri filozofi yo mu burasirazuba bw'isi zari ziriho muri icyo gihe, byose bagakomatanya bakabigira ibintu mbega abakristo bagomba kwirinda, kandi ibyo mu by'ukuri ntabwo byari bigenewe abakristo b'icyo gihe, kuko Pawulo aravuga ngo biba biheze iyo biriwe. Ni ukuvuga ngo ibintu mu by'ukuri byabuzwaga kiriya gihe byose byari biheze birashira. Ni ibintu bimara igihe gitoya mu by'ukuri, ntabwo ari ibintu bihoraho by'iteka ryose, haba mu buryo bw'iby'umwuka haba no mu buryo bw'iby'umubiri. Ibyo bababuzaga mu by'ukuri byari iby'akanya gato, byari iby'igihe gitoya. Nuko arongera ku murongo wa 23 arababwira ati, ni koko ibyo bisa naho ari iby'ubwenge, kugira ngo abantu bihimbire uburyo bwo gusenga, bigire nk'abicisha bugufi, bigomye iby'umubiri, nyamara nta mumaro bigira na hato wo kurwanya irari ry'umubiri. Byagaragazaga ko birimo ubwenge pe. Ahangaha Pawulo yari arimo aburira abakristo ngo birinde kuba bayobywa n'ibintu bigaragara ko ari birimo ubwenge, ko ziriya nyigisho zirimo ubwenge, nyamara mu by'ukuri abantu bakigaragaza ko ari abantu baciye bugufi. Pawulo yari arimo aganisha cyane cyane, yari arimo aseka, yari arimo agaya mu by'ukuri ibyagaragazwaga n'abafarisayo kiriya gihe. Bagaragazaga uburyo bwo kwicisha bugufi cyane, ariko bagamije kwishyira hejuru. Abantu nk'abo rero mu by'ukuri ntabwo bari bakwiriye kuba bagira icyo bigisha abakristo, kuko kwicisha bugufi kwabo mu by'ukuri kwari ukw'inyuma, ariko kutavuye mu mutima. Niyo mpamvu rero Pawulo yavuze yuko bari abigisha b'ikorosi naho batani n'abafarisayo bakwiriye kubirinda. Ibyo ngibyo rwose mu by'ukuri ko bidakwiriye kuba mu itorero ry'Imana, nubwo byigaragaza ko birimo ubwenge. Uyu munsi wa none hari abantu bagaragaza ko bakunda Imana, biyiriza ubusa inshuro kenshi, bakabikora ku buryo abantu babibona. Birinde kurya ibintu runaka cyangwa se kunywa ibintu runaka, bagakabya bakarenza n'urugero rw'ibyabuzanijwe. Ugasanga tuvuge nk'urugero, tugirwa inama y'uko ubundi tudakwiriye gukoresha nk'amata, ko amata n'ubundi yenda atari meza, ashobora cyane cyane ko amatungo ashobora kuba yanduye. Ariko kandi ugasanga umuntu ahise ayareka, ayavanyeho adafite n'icyo yasimbuza, kandi amata wakurikirana nanone ugasanga ni ingenzi ku buzima bw'umuntu, cyangwa cyane cyane ku mwana kugira ngo akure. Ariko ugasanga umuntu arihuse cyane, yongeyeho n'ibindi byose, ugasanga nta kintu asigaranye cyo kurya, nta kintu asigaranye cyo kunywa, ibintu byose byarabuzanyijwe. Nibyo koko tugomba kugira temperance, tugomba kwirinda, ariko tukirinda mu bwenge, tukareba ko ibyo bintu dufite icyo kubisimbuza niba tubyimye imibiri yacu. Nirwo rugero naguha ahangaha nshuti wo nkurikiye. Nk'uko biri mu ibaruwa ye yandikiye Abagalatiya, Pawulo asobanura imihango y'Abayuda nk'imigenzereze ya mbere y'iby'isi. Mu yandi magambo, kimwe n'urusengero rwo ku isi, ibyo bintu ni iby'isi, ariko twebwe iwacu ni mu ijuru. Ntabwo mu by'ukuri turi ab'isi. Ntabwo dukwiriye kuremererwa n'amategeko y'imihango, kuko ashushanya gusa ukuri kw'impamo kwishimira muri iki gihe binyuze muri Kristo. Ni ukuvuga ko nubwo aya mategeko yari yaratanzwe n'Imana, yamaze gukoreshwa icyo yari agenewe, ubu ntabwo yari agikenewe. Ni ukuvuga ibyo bintu byari ibyo kuzakoreshwa mu isi, byari bikenewe nyine mu isi no ku gihe cyabyo. Ntabwo byari ibintu bigomba kubaho by'iteka ryose. Ntabwo ariya yari amategeko yo gukora by'iteka ryose, ari amategeko y'imihango ya Kiyuda. Kubera ko ayo mategeko yose yarangiriye ku musaraba, nk'uko byagaragajwe n'ikiganza cy'Imana cyatabuyemo kabiri umwenda wakingirizaga hera cyane, abakristo harimo n'abakristo b'Abayuda ntabwo bagitegetswe gukurikiza ayo mategeko. Iyo twiziritse kuri ayo mategeko, tuba twishushanyije rwose n'iby'isi ishira, bikaba bihabanye n'isi nshya twasezeraniwe muri Kristo. Hejuru y'ibyo byose dutegereje ijuru rishya n'isi nshya, ibyo gukiranuka kuzabamo, bitari ukuvugururwa ku isi ishaje. Usibye kuba abafarisayo ndetse n'abanditsi bari barongereye amategeko y'abantu ku mategeko ya Mose,
imihango yo mu isezerano rya kera yari yarasohoreye muri Kristo ntiyashoboraga gukomeza gufatwa nk'iby'Imana isaba abantu, ahubwo yagombaga gufatwa nk'imihango yashyizweho n'abantu. Mu by'ukuri bisa naho ari umutwaro ubangamiye kwizera, bikaba ari ikinyuranyo cy'ikintu cyakagombye kugushyigikira. Biroroshye cyane gutangira kubona ko gukurikiza ibyo bintu byose bidatuma umuntu yumva ko aruta abatabikurikiza gusa, kandi ibyo ubwabyo ni bibi bihagije, ahubwo ahari binatuma umuntu yumva ko akwiriye guhabwa agakiza. Iyo ukaba ari umutego tutifuza kugwamo. Burya abantu bakurikiza, guhaye urugero ku bantu bakora temperance cyangwa se birinda bagakabya, hari igihe bumva yuko bafite isumbwe ku bandi. Urugero yenda nk'umuntu utakirya inyama, hakaba hari abandi bakizirya, yumva yuko yabarenze rwose mu gakiza, ageze ku rundi rwego, akumva ko ubwabyo kutarya inyama bitanga agakiza, kandi nta gakiza bitanga. Ikibazo cy'inyama ni ikibazo cy'imibereho, cy'umubiri, cyo kwitungira amagara mazima, ntabwo ari ikibazo cy'ibyamwuka, ntabwo ari ikibazo cy'iby'umwuka rwose, ahubwo ni ikibazo cy'amagara mazima, cya sante, ntabwo ari kurenza ko ari ikibazo cya spiritualite. Aha rero byumvikane gutyo. Abantu rero babijyamo cyane, nibyo koko tugomba kuzirinda kuzikoresha, ariko kandi ntitubihindure ikintu cy'agakiza, ahubwo tumenye ko ari uburyo bwo kwitungira amagara mazima. Mu mateka ya Gikristo, abahanga mu gusesengura Bibiliya baguye mu gishuko cyo gutanga amabwiriza y'idini, bakabuza Mwuka Wera kuyobora abizera ku cyo umurongo usobanura. Kristo ubwe ni isoko y'ukuri kw'ibyanditswe nk'uko byigishijwe na Pawulo ndetse n'abandi banditsi ba Bibiliya. Ikibazo batubaza basoza mu cyigisho, ni mu buhe buryo dushobora kumenya tudashidikanya ko dusobanukiwe yuko ishingiro rukumbi ry'agakiza kacu riri mu cyo Yesu yadukoreye hanze yacu, mu cyimbo cyacu, atitawe ku cyo akorera muri twe. Tugomba kuzirikana yuko agakiza kacu gashingiye ku cyo Kristo akoze ku musaraba i Karuvali, naho ibindi byose byiyongeraho. Ibindi byose twongeraho hadukikije nta gakiza bitanga pe. Ibikorwa dukora byose, hari indirimbo ivuga ngo ibyo twakora byose n'umwete wacu wose, n'agahinda gasaze, n'amarira adashira, byose ntibyashobora kudukura ibyaha. Iyo ni indirimbo ay'urutare rw'Imana. Naha ngaha nshuti wedu twari kumwe, naha dusoreje ingingo yacu y'uyu munsi, naho butaha mu cyumweru gitaha dutangira icyigisho gishya. Wari kumwe na Eric Ruhangara. Mu gusoza reka dusenga Imana. Mana yacu, Mana ikomeye, turagushimye cyane ko wabanye natwe, uratuyobora muri iyi ngingo ya none. Turagusaba kugira ngo duhe kumva neza icyo wadukoreye ku musaraba i Karuvali, kandi tumenye icyo agakiza gasobanuye, tumenye n'uburyo tugomba kukakira no kugatungamo, kandi Mwami turinde gukabya kose, twirinde inyigisho z'inzaduka, ibigaragarira umubiri nko kwicisha bugufi, ibigaragarira ku maso, byose mu by'ukuri tubone yuko nta gakiza bituzanira, kandi twe kumva ko dufite isumbwe ku bandi kubera yuko hari urugero runaka rw'ibintu runaka twirinze. Ngwino rero ukomeze kudufasha no kutuyobora, kandi uturindane n'imiryango yacu n'inshuti zacu, udufashanye n'abakwizera bose, n'abantu bose bagukeneye ubufasha, abarwayi bakeneye gukizwa ubakize, abashonje bakeneye guhazwa ubagaburire, abatagira shinge na rugero bose Nyagasani bagoboke nk'uko usanzwe ubikora, mu izina rya Yesu, amen.